Nkusi Arthur uzwi cyane mu rwenya akaba n'umunyamakuru hamwe na Fiona Muthoni ntaringwa nawe uzwi mu itangazamakuru no mu marushanwa y'ubwiza bakoreye ubukwe mu karere ka Rutsiro bakoze ubukwe kuri uyu wa gatandatu tariki ya 14 Kanama 2021 nyuma yo gusezerana mu murenge tariki ya 11 Kanama 2021 mu mujyi wa Kigali ibirori byombi bikaba byarateguye mu ibanga ndetse bigatumirwamo abantu bake cyane dore ko n'amafoto y'ibirori byombi bitari byoroshye kuyabona twayabonye uyu munsi nyuma y'igihe kinini bivuga ko aba bombi bakundana ariko bombi bakirinda kubishyira ku mugaragaro Nkusi Arthur muri mutarama 2021 nibwo yatangaje ku mugaragaro iby'urukundo rwe na Fiona Muthoni ntaringwa ibi yabivugiye kuri radio asanzwe akorera ikiganiro cya mu gitondo ubwo mugenzi we bakorana yamubazaga ibibazo nk'umustari w'umunsi ku munsi w'isabukuru y'amavuko icyo gihe Arthur Nkusi abenshi bakunze kwita rutura yemeje ko bamaze imyaka itandatu bakundanye mu gusubiza iby'urukundo rwe na Fiona Arthur Nkusi yagize ati maze imyaka itandatu nkundana na Fiona ubu niyemeje kubivuga mu ruhame kuko mbona nta wundi mukobwa wo kuko mbona na wundi mukobwa wamundutira mu buzima muri 2018 ku munsi w'abakundana nanone Nkusi Arthur yashyize ifoto kuri Instagram ari kumwe n'umukobwa ariko atagaragaza isura ye abantu benshi bavugaga ko ari Fiona ariko aba bombi ntibagize icyo babivugaho bwa nyuma na nyuma rero ubukwe bwabo bwabaye Muthoni Fiona kandi rero yagaragaje amarangamutima ye y'ibyishimo ku rubuga rwa Instagram ubwo kuri uno mugoroba yandikaga amagambo abwira umukunzi we Arthur Nkusi mu rurimi rw'icyongereza avuga ngo I can't imagine the past 6 years of my life without you. You are my special person. You make everything make sense. As we start our lives together, I promise to honor you, to love you, to honor you and cherish you. But for the most part, annoying you will be just fine. Tugerageje kugenekereza mu Kinyarwanda nda Fiona yagerageje kuvuga asohora amarangamutima ye avuga ati ntago nshobora gutekereza imyaka itandatu ishize turi kumwe iyo nza kuba ntagufite uri umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye utuma ibintu byose bigira igisobanuro uko dutangira ubuzima bwacu rero turi kumwe ndagusezeranya kugukunda kukubaha no kugukundwa kaza ya rero bakunzi bacu aya ni amafoto ya Muthoni Fiona na Arthur Nkusi mu bukwe bwabo